Dia toujours. Toujours. Reka dushime Imana ko tugeze mu mwanya umunsi mpuzamahanga w'abato. Yesu aratuzi kandi atwitaho. Iyo niyo nsanganyamatsiko yacu. Rero reka dutangire iyi gahunda, ariko mbere y'uko tuyitangira reka tubabwire uko zigiye gukurikirana. Bagiye kuririmba indirimbo y'icyiciro cy'abato, amategeko y'isezerano barabisubiramo, nibarangiza harakurikiraho ijambo ryo gutanga ikaze, ndetse banadusobanurira adventure icyo ari cyo cyangwa se abato, urugaga rw'abato icyo ari cyo. Nibarangiza harakurikiraho indirimbo y'abana, indirimbo yatoranijwe baraturirimbira umunsi wabo. Iyo ndirimbo nivaho harakurikiraho umwanya wo kwinjiza abana mu rugaga, abasezerana. Dufitemo abana batatu binjira mu rugaga. Nibarangiza icyo cyiciro nikivaho harakurikiraho ibyivugo byabo ndetse n'indirimbo yabo. Icyo cyiciro rero nikirangira turakurikizaho umuhango nyirizina wo kugenza gute wa adventure. Turi buze no gukatamo umugati. Ngo umwanya nurangira harakurikiraho ijambo ry'umuyobozi wa adventure. Ibyo nirirangira hakurikiraho ijambo ry'umubyeyi, nirirangira harakurikiraho ijambo ry'umuyobozi w'itorero. Murakoze. Reka rero mbasabe Jean toujours attention, ona n'abandi twese tuhagurutse. Musubiremo n'ingufu nyinshi. Isezerano ubwo gufashwa n'Imana
amategeko murakoze. Reka mbasabe twese tugihagurutse tugihagaze, reka dusenge Imana. Turagushimira Data twese ukiranuka, byiringiro by'umugisha wawe n'icyubahiro. Ubushake bwawe nibwo butubeshejeho, ko twebwe twese twaraho kugira umujinya nk'abandi bose, nyamara Yesu Kristo yatwitangiye kugira ngo twitwe abana bawe bihere mu cyubahiro. Turi abana bawe niko turi. Uyu mwanya mwami Imana yacu twiciye mu mwanya wo kwibuka ubwo urugaga, ubwo inteko nkuru rusange y'Abadiventiste yongeye kwemerera abana bato kugira ngo nabo binjire mu murimo wo kuguhamya. Niyo mpamvu Uwiteka Imana ikomeye imbere ya byose tukwibukije. Uyu mwanya gahunda zigiye kubera hano zose ziyoborwe n'ijoro, kandi Uwiteka Imana ikomeye Umwuka Wera atubere umuyobozi. Tubisabye twizeye izina rya Yesu. Reka mbasabe bajye kwicara. Urugaga rw'abato. Urugaga rw'abato cyangwa se iyo mwita mu zindi ndimi club adventure cyangwa se club aventurier, ni urugaga, ni rumwe mu ngaga zigize icyiciro cya J, cyangwa se ni rumwe mu ngaga zigize icyiciro cy'urubyiruko rw'Abadiventiste b'umunsi wa karindwi. Icyo cyiciro cyaje kigizwe n'ingaga enye. Hari urugaga rw'abato, hari urugaga rw'abagingutse, hakaba urugaga rw'intumwa, hakaza n'urugaga rw'abakuze. Club Aventurier cyangwa se Adventurers, Club Pathfinder cyangwa se Explorateur, Club Ambassadors cyangwa se Ambassadeur, JAM cyangwa se AY Adventist Youth. Rero urugaga rw'abato, Club Adventure cyangwa se Club Aventurier, yabayeho cyangwa se yatangiye kubaho mu mwaka w'1972, ariko icyo gihe yari itaremerwa n'inteko nkuru rusange. Mu mwaka w'1900 ubwo yamaze imyaka myinshi, imyaka igera ku myaka 16. Imyaka 16 ishize rero 17 mu mwaka w'1989 nibwo inteko nkuru rusange yasanze yuko abo bana nabo bafite ubushobozi, birebera yuko bazajya bakora bafatanya n'abandi mu kuyobora ishuri ryo kw'isabato, kandi noneho bashyirirwaho ibirango ndetse n'indongozi yabo. Ubu abana batoya bose cyangwa se urugaga rwacu rw'abato dufite indongozi n'utuyobora. Icyo gihe abana, urwo rugaga rwaheraga ku myaka 6 kugeza ku myaka 9, ariko mu makonferansi amwe n'amwe, mu madiviziyo amwe n'amwe, bari baratangije ingaga ntoya z'abana, imitwe mitoya imitwe y'abana bato imyaka 4 n'itanu, abo bitaga ba plegia. Rero mu mwaka w'1990
inteko nkuru rusange yemerera n'ababana yuko binjira mu rugaga rw'abato. Ubu urugaga rw'abato duhera ku myaka 4 tukagera ku myaka 9. Dufite imitwe 6. Dufite umutwe w'udutama dutoya, dufite umutwe w'abazindutsi, dufite umutwe w'abanyamuhate, dufite umutwe w'abatwaramucyo, umutwe w'abubatsi ndetse n'umutwe w'abafasha. Baraza kubisubiramo ubwabo babwibwire. Murakoze ibintu tubamenyesha. Reka rero nsabe bahaguruke baze baturirimbire banatwinjiza muri gahunda yabo. Kita